Areshya kugira ngo ajye mu ngabo, ariko hari ahubwo hari ibikeneye abagufi rero burya. Ntabwo ujya ubona bamwe basimbuka mu kirere, akamanuka bibarangura? Burya umuntu wa metero 2 byamugora kurusha uwa metero 1.5. Buri wese afite umwanya. Cyangwa abandi reba, hari izi modoka z'intambara zimwe, hari abantu bagorwa no kwigonda ngo bajyemo. Umugufi ayijyamo. Ariko nanone ni ukureba, hari ushobora kwikorera imbunda igusumba, nabyo bifite ikibazo.